Ubundi rwose ni karibu. Komera cyane. Amwe wanatetse mwa sinabimenya. Nari ngiye kuguhamagara mvuga ngo ugeze wangawe. Wananuka da. None se sister, no wabibonye? Sinzi kureba se. Oya, ayo mazi yamire nayabonye, mama. Yamire, yamire nayabonye. Yagiye. Nzi kureba rero. Uyu mwana we hari umuntu wamundangiye. Nana bandi byange bikunda. Baje kutwishyuza amafaranga y'igeze. Baje kutwishyuza y'iki? Amafaranga? Eh. Wa mwana uzuye gahunda kwaje kwicomekera gucaginga. Uyu mwana rero. Oya, uretse se ibyo ni by'umwana, nimba ariyo gahunda ugiye. Njya he? Ariya kuzukuza ubwenge. Njya he? Sinavuga ikibazo ufite ko naheruka gucaginga. Gucaginga imyenda namuzanye. Batiri iheruka muriro kera. None se ntiyanatwipeve? Umva rata sister. Sister. Umva nyine. Ariko wewe urukumva nitumara kumvikana nabo, baraturanaga igiceri, urabanza ndabanza. Turakinaga nyine. Turanaga igiceri. Oya, nako ndabanza, ubundi se urabanza. Okay. Rata uretse bazavuye ati umusheri. Nitwa Manudi, ndi inzobere, ndi enjeniyeri, sibyo? Umuhanda umanuka rwa Rutabura ugakata mu Miduha, ugahita urenga ukajya Gisimeti, Giporoso, Kabeza, uwo muhanda urajya ugera Gicumbi. Nangize ngo ni uwawe. Nanjye nitwa Pirate Mr. One Minute. N'uw'igihugu siba. Urumva rata umusheri, noneho ngewe sasa. Sha ntayiranguye. Ndi kwiga kaminuza, ejo nzajya mu Bwongereza. Nayiranguye ndagasa. Oya, ariko Ejo bite ejo byawe? Mfite viza, ejo nzajya mu Bwongereza gukomeza kaminuza, ariko basabye ngo nzajyane n'umugore, sinzagenda ndi umwe. Wawe. Wanjye bo nakunze ako gatatuwaje kawe, ariko n'iyi hano nayibonye, nayikunze. Nayiranguye ngenzi kureba. Iyi ntare ni nziza rwose. Iyi ntare ni nziza, ariko n'iyi scorpion hano nayo ndi kubona ari sawa. Urugero Ari guhoraho amafaranga arikuba. Abanyamwayi ibiciro bitazamuka. Navuga nyangana. None se umva rata tukubwe, dore turanatetse, bigiye no gusha. Ndashaka kumenya mbere na mbere. Ni njyewe. Mbere Wabimenye. y'ibintu Wabimenye, ni byose. njyewe. Dutetse ibijumba, ariko turashyiramo Ndavugana turabona. n'umuntu umwe cyangwa ndavugana namwe bombi? Ni twembi uzi twavuga ngo Uretse burya gicucu. Iki? Cyangwa twese. Ni twembi kuko ndabizi sinamukuryana, ninjye umuzanye, kandi nawe ntiwamunjyana, turaziranye twembi. Ni twembi. Nta kibazo, urabanza. Ah, ubwo niba muri babiri, 200,000, 100 100. Ibihumbi? 200, ubwo ni 100,000. Umpa n'uyu nguyu akampa 100,000. Twembi 200,000. Ntabwo urwo rurimi urimo urarwumva. Asista mujye yitegereze mw'iyi nkono, aya ni amamini muri kubona n'ibirayi bitatu birimo. Amaminwa nayo twaguze. Ubu tubitetse dufite ibyo 100,000. Tuguze amaminwa ya desa, ibijumba ni ikiro. Kindaya zubu ndagasa. Umva, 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 umva chéri. Oya, jewe ntabwo sinjya ndya imboga, njya. Wimwita indaya, wimwita indaya, ariko wimwita. Umva nkubwize Wimwita n'ukuri. indaya. Nose twebwe yaduciye ari uko hano ni umukozi wa leta. Ziba rata. Banza wumve. Ziba. Atarata bitanu byanjye, ufate na bitanu bya Pirate, tugusanure. Wenda kuba ari inzobe, mwongere n'icyo gitanu aricyo 15, si ituru ituru bikarangira ukaraga 15. Hanyuma se wanjye? Urava hano unariye. Urava hano unariye. Unkoraho, bro. Eh? Utongera kunkoraho. Uranarya, uranarya. Uranarya ariko. Wowe reka nkubaze neza, uje mu ki? Tuwarete ntabwo iri. Ah, nzibaho, ntabwo ndi kuvugana nawe. Uje mu ki wowe? Inde? Ndereye, uje mu ki? Ndi mu modoka. Yande? Ni menza ari iyawe, uzi ko ari wowe waje utwaye. Hanyuma se njya kwihagurutsa mu rugo uje unyayemo cyangwa uciriyemo, ku buryo tuvuga ko atari esanse nakoresheje bimwe mu ngingo z'umubiri wawe? Ese ibitanu ntibyagura esanse? Esanse iva aho ijya he? Ariko uzi ko uri ikigoryi. Ndemeye nca muri iri shyamba boshye ko mutuyemo, ahantu abantu batemerewe no gutunga, nangiza nkaza aho kwambwira ngo urapereza. Ikigoryi, uzanye umukobwa ufite imodoka. Ariko uzi ko muri ibigoryi. Ese wamenye umwana urenze ko nawe uri igicucu? Ziba. Ese wagenze nyirabahanye? Wari kuzana uje mu modoka se, ubwo nurenze urumva uri mu Mwagiye rwego mumenya rwawe. urwego rwanyu ariko. Ntiwanumye umukobwa muzima mwa. Bye bye, sister, situguha agateke. Ariko nyamara wari kutwara. Umva nkubwire ikindi kintu cya kabiri, sibyo? Ujye umenya standard yawe, umenye urwego rwawe, umenye ko wowe utari ku rwego rwo kujya kugura cyangwa kubona ukuntu wavugana n'umuntu uwo ari we wese. Ujye ugenda urebe bamwe bahinga mu mirima, murira mu bigunda, nirwo rwego mwebwe babiri muri yo, sibyo? Ntabwo muri ku rwego rw'umukobwa ubasha kwigura champagne, ubasha gufata imodoka ye akayikura mu rugo akaza kukureba. Uri kumva icyo ari cyo? Champagne. Ni amazi bakaraba mu gitondo, stupid. Ko wigenje mbaga. Ze bacu warye we. Ariko shari amaguru shari karanayakuye nuko tutayakuye. Ariko ziba, man. Arayakwiye Ariko ndagaza. man, wajya umenya urwego rwawe. Urajya kuzana umukobwa uza uje mu Winjagaraza modoka. Ngeze kure mu bwonko wa gicucu. Ubuye bwonko se ufite? Winjagaraza agahambe. Ubwonko urabufite se ubundi? Reba haba we mwishuka. Umuntu aje mu modoka yereje ku Iki kigacucu rero umuntu yakwiyaranja. Mbwiza ukuri, wanyeretse ko ufite 20,000 kuri he, kuri telefone? Ntuze ngenda genda mushitu yaremera nzi ngaradu. Ubwo dushaka abandi rero, kuko uyu muriro mfite ntabwo nawurara. Uraraka nyine, jya Ariko kuza ubundi umva nkubwire. Zakuzana zakabwira zo hano hafi. Epfiriya. Hehe. Harimo abakobwa, habamo abakobwa benshi. Ngiye kugenda mbashitura bari Uzane make. kabwira ebyiri. Sawa. Babiri. Urafite Buri wese uwe. Man, umuntu uje mu modoka, man. Sawa. Hakoze ko nta n'ubwenge ugira. Ndazana ba makeya rero. Ntubagake. N'uyu ni ukwicomekera dusoza birangiye. Uzana make nyine. Kabyize hano hepfo se. Azi ko nta bwenge ugira, man. Ndaje ariko umuntu. Ngo aje agutwaye, ariko uzi ko uri igicucu. Nakibujije kunywa urumogi. Kunsuzugura, ntushaka kugira ngo mvuge, ntushaka kumva ijambo. Ni ukubera iki? Ni ukubera iki? Ahubwo navuga ugasohoka ukitarutsa, ntushaka kunyumva. Bishatse kuvuga iki? Niba umuntu akubwiye ngo kurikirana imishinga z'umuntu cyangwa se kurikirana imitungo z'umuntu, ahubwo kubika umutwe nk'igihangara. Nkora iki se? Ukora iki se ko ari uko bakuzingitiranyaga, bakabukubikiranya, bakaguhereza buriya bucupa bwa sinzungize? Mu by'ukuri koko, niba umuntu afite amazu Hari ahantu gute nkubwira ngo uri umuntu w'umugabo, ufite ubugabo bwawe, genda wishyuze ngo amafaranga, ukabyanga, ni ukubera iki? Nta kibyihishe inyuma. Hari ahantu wigeze ubona bari kunsengera? Ngo iki? Narababonye kururu yawe na bari abahungu. Nta kintu nzongera kubona kuri ziriya nzu. Noneho kugira ngo uce agakungu, genda ugazane. Si ngaho nawe jayo, nawe ngaho jayo. Nje njya kwishyuza nk'aho ndi umupfakazi? Ariko kuki ushaka kunyitiranya? Ni ukubera iki? Genda ugazane wowe. Nta nari kugeraho ngaseberayo waramaze kugamarayo. Genda ugazane. Ariko amafaranga ahantu ari agacu koko, ku izina ry'Imana, ko umuntu yishyuzaga aho yinditse, ko atishyuzaga aho yahambye, wa mugabo we kuja kuzana amafaranga aho gari ni ikindi kibazo. Sikega we, ntuvuze umugore ruvuga umuhoro. Ntushaka kumva inama z'umuntu. Njyaho nkubangamiye ni hehe, ko ntagiye kukubwira ngo ngarye njyenyine? Wa musaza udashaka kumva, ni ukubera iki? Ndakubwira ngo uze ugazanye cyangwa se baguhaye itariki, nuko bimeze. Hashe iyo umuntu yigize igitebo yoraga ivu, kandi nyamukana aragucunze. Umuntu akwihaye wamunnyaho. Njye rero ntabwo ari uko meze, nta n'uwacu wapfuye gutya. Banguka di, banguka, banguka. We Manudi, we Manudi! Yo. Banguka sha. Ndicara hano di. Ubwo nahise mbibona uko wabigenje. Yewe, gira hino. Uzi kuri kwegera hino. Dore. Umeze ute se? Aha ngaha se urashima? Ni ngombwa ngo shime? Hmm? Ni ngombwa ngo shime? Eh, Yego. kugira rero ukajye. Bite se? Witwa nde se, sister? Nako Ni witwa nde, chérie? Ni ngombwa ngo umenye. Sinakubwira izina. None njye ni Umurundi kazi sha. Umunyamahanga. Uri umwigeme, uri umupfasoni? Uri iki? Ngo ego. Ego, uri iki? Uri umwigeme, uri umupfasoni? Uri Noneho umwigeme? noneho Abarundi kazi uzi ukuntu bavuga. Oya buse, uzi gukundwa. Oya, uzi ukuntu bavuga se? Bo baravuga. Uretse se, man, ibyo bimbwira, baravuga ngo iki? Baravuga ngo ndahejeje we, ngo ndahejeje. Noneho Ko bavuga. Banza umbwire ngo gahunda irateguye, wishyuye? Oya, njye nabishyuye, ni 10 10. 10 10. Kandi no mu munsi rwose kuva ubu kugera nijoro. Mwiriwe. Amakuru ganyu? Bite se? Amahoro. Rero ndi gusuhuza. Bite? Cyane. Uru rugi se kugiye kurufunga? Vanaho nkinga inzu yanje. Njye gukinga inzu yanje. Kubera iki? Ariko randiro, nta nubwo ubona système ngo urebe nk'umuntu Wabona w'umugabo n'abashyitsi bahari uhita ngo wumva twubahe kweli. Abaye bashitsi. Abasa. Abo ni abashyitsi. Teye muko. Amakuru. Niko ibintu twumvikanye ko muteye kubyubahiriza. Hajya ngiye kujandirwa ndi gutunara ndi kubiruka inyuma hejuru y'ibintu y'inzu yanje. Rero maze igihe ndi kubinginga muvuga mwabaye mumbwiye ngo iki? Ejo muri mwambwiye ngo iki? Buke bwamubwiye ngo Harenzeho igihe kingana iki? Oya, ariko oya, reka nyinga inzu yanjye nigendere. Umuntu y'umuriro nifitiye kuko wakiga hano hanze bikazagenda Umva, gusa. buretse mwereke, sibyo? Tubabarire, wicare hano uyikinga nyuma y'iminota 15. Tubabarire. Kubera iki? Nyuma y'iminota 10 Uhita uzayikora. Jyewe nirasemo umunota umwe uhita uyikinga. Oya, wikinga ahita yitwara. Reka twinjiremo, Inzu ihita reka yitwara. twinjiremo. Ntabwo mbuze abantu Reka bo twinjiremo ayikinga. Oya, yikinga. Nyine kuyikinga. Reka twinjiremo, inzu ahita yitwara yimure. Sawa, ntaribe. Ntabwo mbuze abantu bo kuba mu nzu yanje. Inzu yanje rero ntabwo ari sesabayore. Muri kuyireba muguru. Rero uyu musaza Munyishure amafaranga munsigayemo umusaza amezi rero 2. turamuhemukira mwana nyamugani. Ajya tukuri mangana. Ni ukwezi kumwe se ubwo abiri guzuye mu kanya saa Ntabwo sita. garuzura, ntabwo garuzura. Mu kanya saa sita Ukwezi n'iminsi. guzuye. Ni ukwezi n'iminsi. Ntabwo ari ukwezi n'iminsi. Nangahe mbese ubundi Reba ku tugomba rupapuro kukwishyura? twandikiwe n'isaha Nangahe tugomba twandikiwe. kukwishyura? 35,000. Njyewe umuriro nifite nanakwishyura n'isi nijoro. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ikica amahirwe nawe kitamira, no kwisima kiramera. Ngo nangahe? Muri ikica amahirwe. Nyine mumbwira nimba murishura muranyishyura. Nangahe tugomba kukwishyura? Ya. Ni 36,000. 36. Eh. Sawa. Sawa se, tuba sawa se. Twishyure nyine. Biragenda biteze. Nta mafaranga ufite. No, naje nje. Njyewe inyishyure. Ndasiga inzu yanjye nyikinga. Ubundi inzu dusanzwe tuyifata. Kandi erega ndabizi mufite akazi mukuraga amafaranga. Sinzi impamvu muba Bamukanka rero. Barawutunyanya. Oya, niyo ni ngombwa ngo bare se, urumva ngo ariko ni ngombwa ngo bare. Bogenda. None ko bituzuye. Nangahe yo ngayo? Nyuma 20. Okay, sawa. Nubundi nsanzwe njyewe nawe duteranye. Eh. Zana. Aba bakobwa rero nawe bagiye kutwaranja. Na twabishyuye 10 10. Nta muntu ufite ibiceri ngo Twabishyuye 10 10, uri kumva? Eh. Ntabwo amafaranga twabahaye mwayadusubiza. Ariko barabarotse. Ese haguruka. Murampa amafaranga ntabwo murampa. Uretse ariko uretse. Garafure, kino kibazo. Eh? Nukuri ukuntu bigiye kugenda. Ukuntu bigiye kugenda so Nyine umuhaye 20 kandi tugomba kumuha mirongo ingahe? Eh. Ntabwo umusore usigaranye. Eh? Reka ta, kandi nyayo no bakobwa 10 10 simbahaye 20. Habe nta. Mu izina ry'Imana ihoraho. Bakobwa. Birahindutse ni 5 5. 5 5. Kugira ngo muzehe agende. Ndakubwiye ko hari inkoko iruka. Naho worira amosozaga akavamo, nta mahera yanjye naguhereza. Amahera. Iyo yindi undi yagukuramo n'iyo kotsa ndagara. Umva se. Dore n'ubundi twe twabahaye 10 10 bakomezanya. Gute? 10 10 si 20 si guteranya Komeza ko amafaranga kandi. Nyine bakomezanye singaho. Eh. Hari ikibazo mufite? Abakobwa barishyura. Barishyura. Nta kibazo. Barishyura. Ubwo baraga Umwe ni 10, twamwishyuye 10, twari dufite 40. Twari dufite 40. Twamwishyuye 10 n'10. Kugira ngo winyifatishwa wewe muko. Uretse sobanura ibyo aribyo. Eh? Abakobwa barishyuwe. Barishyura. 10 10. Nibiki twishyuwe bindiho? amahera. N'abakobwa bindi? bagufashe. Eh? N'abakobwa bagufashe. Bamfashe mu biki? Izo ndaya. Humurashu. Nyine manza wumva. Oya muzehe, wumva dukemura nyine ikibazo banza birangiye. Eh. Abakobwa ni ngombwa ngo barishyuye. Eh. Aba umwe afite 10 10. Eh. Ngo uretse tukurimo 30 na bingahe? Na 6. Na 6. Sikubaye 20. Tuguhaye ngo 20. Eh. Abakobwa barishyuye 10 10. Umwe ahagaze 10, undi ahagaze 10. Ubwo jyana. Ubwo si 40 ngo batwaye. Bakomezanye. Eh, ubwo baraga Twigendere. Oya, ubakoresha icyo ushaka wowe. ngo nk'inkoni yanjye. Ubakoresha icyo ushaka. Ariko rero Nyine barishyura twumvikanye ibintu. Ariko se turishyuranye. Muje murumva ngo ibintu tugize gute? Ariko nyine banza wumve, turishyuranye ntitwishyuranye? Turishyuranye. Turishyuranye. Tuguhaye 20 n'abakobwa babiri. Singwaye 20 n'abakobwa babiri. Ntitwishyuranye. Nitwishyuranye. Utabeshye, nyoko ntabwo wambwiye ko nyoko afite amafaranga. Ninde? Nyoko. Gusa ibi bintu turabigenza gute? Byanyuma ko bakira inzu nyine. Nese ntabwo batwirukanye ureba. Nibatugwanya amata ku munwa. Ajya nta gikoto kimwe iyi nzu ngo nkwereke. Gutorwa n'amaso. Gicucu. Nikoma. We ko mwamfashe. Eh? Sinze gutinda hano. Nga dore umva ukuntu bimigenda. Inde? Mwiriwe? Uraho. Oya, je ntabwo nsohotse. Eh. Wa mutama we, waje ukagira ibyo. Inde? Buretse. Icara ni ibiki? Mutama, aha tuje gukora iki? Kanze amafaranga. Eh. Ntongeye kuntunaraho. Ngo habaye iki? Hariyongeraho izindi minota. Mumenye ko munyongerera amahera. Ni ibiki? Ko baguhaye makeya. Nyine nsa. Amezi baturimo ni aga ngaga. Uyu ni 10 n'uyu nguyu ni 10. Ni 10. Nibo baragaduha. Niko bambwiye. Bamayaga bavuga ko uyu nguyu ari 10 uyu nguyu 10. Ngateranye urebe. Ntabwo ndi kumva nsobanurira ukunshanga. Wakwiye tukagira vuba ibyo dukora hamaje nk'isi. Fata ku mafaranga 10 10. Ko kabigasekwa nkakeza. None si mugame we. Twe turi indaya. Ngo twe turi indaya. None muje kuraya hano. Tuje gusambana n'umutama wawe. Nagire vuba je nigendere. Muje kugira mute. Ese si wemeye ikiguzi batwishyuye ko ugikomeza. Ziba. Ntabwo tugende. Ibyo bintu si nje ni munsi terese cyangwa umunyongerera amahera. Ngo muje kugira mute. Nje ngendera ku masaha. Urumva? Haramuka nyongeye iminota 3. Urongera amahera. Tumbiriza ko ibyo 10,000 byanyu ari ibintu birenze cyane. Nyamukango ko uzaje urakunda kunkinisha no kundeba mu bwonko. Urambwiye ngo amafaranga ni 20,000 ngo uyu nguyu ngo afite 10 ngo n'uyu afite 10. Murarangije ngo muje gusambana. Nshaka kukubaza. Gusambana n'amafaranga ganje birahurira he? Bimeze bitacobanurira. Pomba funyangara gatembesire. Asoni. Nose na Yesu ndahara mwari muje mubiki. Hehe. Hariya. Yani inzu yanje ba abahungu bayibagamo. Ninje kubishyuza. Twe hara twahaje we bagiye kudutikura. Kumva neza? Yewe. Izo mipyina tuzanyije sinzizi banyishuye amahera ndayafise. Mu kimba cyuko badutikura baravuze ari wowe udutikura. Ahubwo turagira vuba tugende twebwe cyangwa mukoreraga murindaye koko. Yesu uri kuraba turi iki? Kwibuye. Reka kucusha mu mutwe hari babanye he? Hariya kuri komeza kwiseta ryacu. Uri kubabaza impigi n'akayihatse ngo bimare iki? Ndashaka kubaza gahunda zawe n'aba bantu. Ubwo sibwo nje ndi gusobanukirwa. Rekera aho ngaho. Cira biri gusharira. Nakubwiye ngo no. Sobanurira gahunda zawe n'aba ngabo. Nzimenye zisobanukirwe. Mbe nuko mbyaranja. Twigendere mwana. Mva je niba nta gahunda uraza gukora tugende muhereze. Uri kuraninza wewe uri kuninza ufise izihe mipyinato. Tugende utikure cyane. Mugende. Ndavuze ngo mugende. Mbone nimero z'ibirenge byanyu. Twigendere. Nitwaye ikizi. Ariko sinone nyamukambwe koko kwizina ry'Imana ukomeje kwigira mucuzi umwe, ukomeje kwigira indaye indaramaze, ukomeje kwigira umutikuzi wa buri umwe wese. Bari abana mu by'ukuri warushumikanye nabo ngo bigende gute? Ko kwigeneshwa utansobanuriye. Sobanurira. Urumva? Je mbasanzeyo. Ntabwo nzi ko ari ku kazi kabo. Ariko uzi ikintu usigaje? None bakubaza uzi ikintu ushigaje? Bamuha amafaranga make. Kukubaza uzi ikintu ushigaje gusambana n'isi. Ariko si ubumana koko ubu uyu musaza kuko nasanze ni bwoko ki? Cyakoze ntaco aga ntaranutse aho ubuzuba.